n'amahoro n'amahoro masa namwe nizere ko mwaramutse neza urabona ko n'ikirere gisa neza nta zuba nta nimbe oya hari amafu bimeze neza rwose hanyuma Jean Paul turimo turabaza ku makipe abiri azahagararira igihugu mu mikino nyafurika AS Kigali muri Confederation Cup Rayon Sport ubereye umuvugizi muri Champions League abakinnyi baturuka hanze AS Kigali bamaze kutubwira yuko bamaze gukuraho baba baba Haruna baba baba Kame baba baba Gabone aba Kamerune bose kuri round ya mbere batazakina bitewe nuko ITC bazibonye nyuma y'itariki 20 muri Rayon Sport kubakinnyi mufite nakereza ko ari nk'abatatu nimba tari bane mwebwe ibi bintu mwaje kubimenya ko mushobora kuba mutazaba mubafite ku mukino wa mbere nibyo koko twabimenye hari abakinnyi bagera hafi kuri bane witwa Ndize Samuel ni umudefenseri ariko ITC twamaze kuyibona ndetse abandi ni Irakoze Said we tubari tugitegereje ibyangombwa bye kuva muri ekipe ya Musongati ndetse n'abasore Commodore Orekwe ndetse n'umukinnyi Omar Sidibe abangaba rero nabo uko bagera kuri batatu babiri Omar Sidibe ndetse na Commodore twabonye icyangombwa ibyangombwa byabo byitwa TPO ni ibyangombwa biva mu maekipe ya nyuma baheruka gukinira bivuga ko nta kibazo cy'ubukungu bafitanye n'aba bakinnyi ndetse banabarekuye ibyo byangombwa rero iyo twebwe tubibonye nka Rayon Sport ubwo natwe tuba tugiye gukurikizaho procedure yo gushaka ITC ubwo twabibonye ndumva ari ejo bundi hanyuma ejo mu gitondo tubiha Ferwafa federasiyo y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda icyo yahise ikora ni uguhita ikora request mu mafederasiyo navuga yaba iyo muri Mali n'iyo muri Ghana izo federasiyo rero nazo zahise zibarekura nta cyagombaga gutuma babimana kandi amakebe yabo yamaze gusobanura ko nta bibazo bafitanye icyari gikurikiyeho ni uguhita tujya muri FIFA FIFA rero twamaze kubandikira ndetse hari n'aho bigeze hari aho bigeze dutegereje ko tubona confirmation ya ITC zabo muri system nk'uko wari ubivuze rero ntabwo kuri round ya mbere nuko nk'uko dusanzwe tubimenyereye tunasanzwe tunabikora nta tegeko na rimwe CAF yigeze ivuga ko umukinnyi uri kuri liste mu gihe yaba afite ITC azigera adakina round ya mbere ibyo rero nibyo navuga tuzasobanuza muri reunion technique cyane ko kubabyibuka dukina n'ikipe bita Mamelodi Sundowns kuri Stade Amahoro ikipe ya Mamelodi umukinnyi yiyongeye kuri liste turi muri Stade buri minota 30 muri reunion technique rero dufite ama ITC y'aba bakinnyi bacu nibwo tuzajya kubaza noneho tugasobanurirwa ariko ubungubu navuga ko 50 kuri 50 bashobora gukina uyu mukino Reunion technique ni ryari Jean Paul Reunion technique ni ku munsi w'ejo kuwa gatanu kuri Hilton bivuze ngo muracyafite icyizere ko aba bashobora gukina kuko mu ikipe ya AS Kigali bavuga ko hari itegeko rishya ryasohotse ejo bundi tariki ya 17 kandi rihita ritangira gushyirwa mu bikorwa ko utarabona ITC imbere y'itariki 20 atagomba gukina mwebwe ku ruhande rwa Rayon Sport muracyafite icyizere twe turacyafite icyizere keretse niba hari amategeko na confederation kuko nta tegeko birumvikana ko itegeko risohotse twebwe bahita natwe turigiraho akise tukaribona kugeza kuri uyu munsi rero nta tegeko turabona rivuga ko aba bakinnyi batazakina ikindi ni uko mu gihe baramuka batanakinnye twe nta n'ikibazo byadutera kuko dufite groupe nini n'abakunzi bacu barabibonye yewe n'aba tekinisiye bazi iby'umupira bavuga ko no kwarinya aba bakinnyi kubona abakinnyi 11 ubwabyo bizagorana nibwira ko rero kuba twabura abakinnyi babiri cyangwa batatu bitadutera ikibazo ariko nanone kuri twebwe procedure yo gushaka ibyangombwa byabo yarakomeje kandi uyu munsi turatubonye ikisi zabo nitumara kuzibona rero noneho turaba dufite icyo dushingiraho tuburana uburenganzira bwacu yaba muri CAF kandi nzi ko bishoboka cyane ko aba bakinnyi bazakina urakoze cyane Jean Paul Jean Paul nkuru nziza umuvugizi wa ekipe ya Rayon Sport
urumva ukuntu twumvise Daniel asa nk'ubisobanura ndetse namakuru bavuga ko babonye itegeko rishya babonye urumva ko bisa nkaho bitandukanye n'uburyo muri Lyon Sport babizi kuko muri Lyon Sport barakubwira bati nta tegeko ritubuza kuba umukinnyi wacu akira kuba afite ITC igihe yayiboneye ntibibare cyose yayibonera anagereranyije ngo n'uko umukino Mamelodi bakinnyi hano i Kigali umwaka washize bati n'umukinnyi wabonye ITC yabonye ibyangombwa mu minota mikeya umukino ugiye no gutangira bamwongera kuri liste ndetse aranakina ati rero natwe nta kiri bubuze yuko turacyategereje ibyangombwa byabo bakinnyi igihe cyose byazira n'abakinnyi bari buze gukora ndetse anatanze icyizere ko rwose nka 50% abakinnyi bashobora kugaragara mu mukino uzaba ku munsi wo ku cyumweru kiriho bombi barimo baragongwa n'iri tegeko ishobora kuba batarasobanukirwa bombi ahubwo reka turebe iyi reyi niyo tekiniki uzaba ku munsi weje kuko muri Rayon Sports bavuga bati twebwe bari muri system ahubwo CAF turaza kuyibaza kuri uyu wa gatanu twumve niba twabakinisha ku cyumweru